cha kane Navuga ko twishimye cyane turishimye nashimira abakinnyi cyane cyane uburyo bitanze kuko wari umukino ugoye kuwinjiramo wari umukino ugoye kuwutegura kuko akenshi iyo ukinana ekipe yo ishaka resita itandukanye niyo urimo gushaka ngira ngo birakomera cyane ekipe yashakaga kunganya byibuze urumva ko yo byibuze yari ifite amahitamo yo gutsinda cyangwa kunganya ariko twe twari dufite inzira imwe yonyine ariko gutsinda ebyo rero ntabwo babyoroshye uhuye na ekipe imeze gutyo kandi nanone sinibyo gusa iyo ukina na ekipe nanone nziza nk'iyatogo twabonye ngira ngo ntabwo byari byoroshye ikindi nanone twakwishimira nuko twagerageje kugaruka mu mukino vuba cyane twatangiye dushaka kugira ngo dutsinde mbere yabo ariko ntabwo byadukundiye ko twaje kugira ikibazo cya Manzitieri wavuyemo hakiri kare cyane ngira ngo nacyo cyatubereye imbogamizi kuko ntabwo twari twabiteguye byakomeje no kudukurikirana mu mukino kuko urumva ko byabaye ngombwa ko na remplacement zacu ubwo zari zipfuye twari dusiganye babiri bonyine urumva ko ibyo twapanga byose byahise bisa nk'aho bihindutse gusa navuga ko twishimye iyo ubonye insinzi wifuzaga ngira ngo ibindi byose bishyira ku ruhande rero turishimye nashimira abasore buri bagerageje kuguma mu mukino kugerageza kwishyura ibitego kuri match itari yoroshye nk'ingi ngira ngo mbyukuri nabashimira cyane byimazeyo nkashimira abantu bose turi kumwe hano delegasiyo yose turi kumwe hano muri Cameroon ariko nanone dushimira none ubuyobozi bw'igihugu cyacu budahwema kudushyigikira baduhaye hafi kuva twatangira urugendo ndetse no kugera ku munsi wa match bari bacitwohereza ubutumwa bwo kutwereka ko turi kumwe nabo kandi baturi inyuma kandi bizeye ko turi bubikore ngira ngo rero twashimira abanyarwanda bose muri rusange batubaye inyuma twari kumwe muri match ndetse no muri urugendo ariko nanone cyane cyane akazi gakomeye ni ak'abakinnyi kuko nibo bitanga mu kibuga nibo batanga imbaraga zabo nibo bakora ibyo byose twifuza nubwo biba bitoroshye ariko twabigezeho navuga ko twishimye cyane haba ku ngoma yawe haba no ku yindi y'abatoza ntabwo ari kenshi Amavubi yagiye atsinda bitego bitatu uyu munsi hahindutse iki nta cyahindutse gitandukanye kuko n'ubundi ngira ngo ekipe yatangiye harimo impinduka imwe yonyine ngira ngo rero nta kintu cyahindutse nuko gusa aho twari tugeze hari ibyo twasabwaga birenze twasabwaga gutsinda nta kindi kintu twasabwaga ngira ngo rero ibyo byonyine urumva ko iyo meze gutyo bisaba kutegura abakinnyi mu buryo bwose kudefanda kwataka so ngira ngo rero ni byiza ko twashoboye gutsinda ibyo bitego bitatu nubwo bitari byoroshye ko twatsindaga twishyura so ngira ngo twakwishimira ibyo twabonye ariko nanone tuzi ko akazi gakomeye nanone kadutegereje imbere yacu ni observation nziza wakoze ni byiza ko ubibonye ni byiza ni byukuri birashimishije nanjye nabyishimira ariko njya mu mupira habamo amahirwe ntabwo navuga ko wenda ndi hari ibintu by'igitangaza twakoze cyangwa ndi umuntu w'igitangaza kuko ibihe tumazemo iminsi ntabwo ari ibihe byiza ubu rero ntabwo aribwo navuga ngo noneho mbaye umutoza w'igitangaza ngira ngo rimwe na rimwe Imana igera ngo ikakwibuka ikibuka ko nawe ukeneye kwishima ngira ngo ndavuga ko yatwibutse ko natwe dukeneye kwishima yadufashije abakinnyi bahaye imbaraga kandi abakinnyi bo mu by'ukuri bubahirije ibyo twateguye byose barabizi ko bitari byoroshye bitari bworohe ariko barabikoze birumvikana rero ko twega abatoza kenshi tugendera ku byo abakinnyi bakoze iyo babikoze nabi tuba babi iyo babikoze neza nanone tubabeze ubwo rero navuga ko akazi gakomeye cyane n'ak'abakinnyi nibo nashimira cyane twebwe ngira ngo urabona ubu nishobora gutanga interview nseka akazi kaba gasigaye nako gutanga ama interview gusa ariko ibindi byose n'abakinnyi babikoze muri abashimira cyane ntago nakubeshya nabikurikiranye cyane kuko yavunitse kare umukino wari ugikomeza ngira rero ubu ngubu tugiye kureba birumvikana ariko Manzitieri ko kuba yavuyemo kuriya munota nuko yari yababaye ko uyu mukino yawe wifuzaga cyane ariko ntabwo byari gushoboka ubwo rero urumva ko yari yababaye turizera ko wenda atari imvune ikomeye cyane ngira ngo tubaza gutegereza assessment y'abaganga then tumenye uko tutegura imikino ikurikiyeho ubutumwa
Ya abanyarwanda twabashimira cyane mpereye ku mukuru w'igihugu ko turabizi neza ko bose bakwicanye umukino ndetse n'ubutumwa yatugejejeho abicishije muri ministre wa sport nabwo bwo kudutera inkunga bwo dutera ingabo mu bitugu kwa dukurikiranye kandi yizeye ko turubikore n'abayobozi batandukanye b'igihugu haba mu rwego rw'ingabo rwa ministeri ngira ngo n'abanyarwanda bose muri rusange hirya no hino ku isi yaba bari hano muri Kameruni ariko benshi bari mu Rwanda birumvikana ngira ngo bose bagiye kuryama bishimye ngira ngo nico cyari icyifuzo cyacu cyambere kugira ngo tubahe ibyishimo nibyo badutumye hano byo bari batwitezeho muri kwitwa bashimira byimazeyo kutwihanganira mu bihe bibi no mu byiza ndetse no ku tunabasaba gukomeza kudushyigikira kuko natwe tuba twifuza guhora tubaha ibyishimo nubwo wenda rimwe na rimwe bitadukundira ariko turabizi ko baba dushyigikiye kandi natwe turabashimira cyane. Urakoze cyane, ndi kwiyumva neza, ndishimye, ndanezerewe, ni ibyishimo kuri twebwe, ni ibyishimo ku ikipe, kuri bagenzi banjye, ibyishimo by'Abanyarwanda, ntabwo mvuga navuga ko ari ibyishimo byanjye ku giti cyanjye, ni igitego cy'ikipe y'igihugu cy'Abanyarwanda, navuga rero uko kinejeje ari nako namwe abari hano, abari mu gihugu mo imbere kibanezeze nk'uko natwe kituhesheje intsinzi. Nago navuga ko yambwiye byinshi gusa yambwiye yuko ngomba kuba tayari umunota ku munota hari igihe nyine umutoza kurashua nago navuga yuko wenda kunkiranza ari uko wenda ari ibindi bindi ni shua y'umukino bitewe nuko tugiye gukina kandi ni ibintu ngemba nishimiye nk'umukinnyi mukuru ibitego by'ingenzi umuntu ngiye nakubaza nibanga ntiri ibi bitego by'ingenzi biza mu bihe by'ingenzi biba bitanga kalifikasiyo kuri sugira Bo ntago navuga ngibanga niringiri ngiye mpora niteguye isa ku isa ko natsindira ikipe y'igihugu igitego kandi kigeza ahantu kure kandi nanabigeraho nanone kandi nkanashimira Imana yuko ibitego byanjye byose bigira icyo bifasha igihugu nanone nkanongera kwishimira yuko ari igitego cya 12 muri kariyeri y'ikipe y'igihugu ni ibintu binejeje rero nuko tuzagera kure hafi kutwara igikombe tutagitwara ubwo ni ku mukino wa nyuma murakoze turishimye twishimiye ko tuvuye muri kino cyiciro tugiye mu kindi cyiciro numva ko ikintu cya mbere twishimiye nuko turashaka kugera kuri hashoboka intego dufite nuko naho tugeze tugomba kuzaharenga mbere mu Rwanda no ku isi yose nari mvuze ko twishimiye icyiciro tugiyemo twishimiye n'ahantu tuvuye imbaraga twakoresheje twishimiye ko naho tugiye tugomba kugera intego twajyana n'izo tugomba kuhavana numva ko ikintu cya mbere twumva ko tugomba kuharenga tugomba kugera ahantu hashimishije tugashimisha abanyarwanda imipira myinshi wakuyemo abasore ba Togo babaga bari bahagaze neza bagiye kugukurasa ariko imwe kabiri gatatu ukora save wabaga wabonye wabaga witeguye wari waganiye na defense yawe uri kubona ko twagize ikibazo muri defense twakinye dusa nk'aho dutatanye cyane niyo mpamvu wabonye ko Togo yabashije gukrea ama espace yo kuba yabona uburyo bwo gutera mu izamu so numva yuko twabashije kuvugana kugira ngo dubaye compact twegerane hatabasha gucamo ama espace ariko nakeka ko imipira bateraga numva ko magaze mu mwanya mwiza numva ko ndahano mu buryo bwa nyabyo murakoze cyane.